be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Ariko se ubundi Randiro, kuba ubyutse undamukira meze bite? Kuba ubyutse undamukira? Usigaye umbwira ukoko mu nzu yanjye. Reka nze nkwerekesha. Usigaye unywera n'inzoga mu nzu yanjye. Reka nze nkwereke. Uvuye hano ushaka. Mbabarira ubwire twumvikanye ngo iki njya kuguha inzu yanjye. Sinakubwiye ngo ntirazagira abakobwa uzazana mu nzu yanjye, nta nzoga nshaka kuzanyweramo. None mu mudugudu wose umaze kuba ikinani, mu mudugudu wose, ahantu hose unyuze barambwira ati: "Uwo mupangayi wawe ngasigaye arararwana, akazana ngo abakobwa mu nzu yanjye." Niko, mbabarira umbwire, ibyo ni ibiki? Ariko ubundi Randiro, sinkwishyura umwaka wose, abagore nzanamo barakureba, simba nakwishyuye, waretse nkishyuriza umwaka neza. Umva, ibyo rero aka kamwanya nibyo ngiye kukwirukanira. Guhera aka kamwanya mpise nkwirukana mu nzu yanjye. Ugeze ku kirandiro. Ati aka kamwanya mvira mu nzu yanjye, tunagenda. Mayi data, turashize none. Navuze ngo mvira hano ngaho vuba. Ariko abalandirodi b'iyi minsi mwashiritse isoni. Kanze nkwereke, kanze nkwereke, ngiye kugukubitira umusanzi ngo ni landirodi. Yampaye. Umaze iminsi umenyera. Kanze nkwereke. Uzi ko gipfuye? No be juju be that. Naguye ariko n'ubundi ntacyo mbaye, ntacyo mbaye. Icyari kimbabaje kari agacupa kanjye. Niyo warunyishe udarisha dore ya nshuti yanjye aho ni migani warunyishe mwabite. Bimeze neza mwana w'iwacu. Se burya migani nawe usigaye unywa inzoga? Ubwo se urabona nasinze? Aka ngaka ni akabonane nyine kari aho ngaho. Ese burya we uracyatunga amafaranga? Reba ako kantu ufite. Abantu uzi ko mwakize, musigaye mugendana amabyi ya sitani mu ntoki. Mbese sha, niba amafaranga ari amabyi shatani ba najyana ari tuwarete yiwe nkajya kwitora. Aya yaba yayanya aka kamwanya. Tangiye kuzana imitwe y'abasaza yo muri primaire, nibwo nzoheza gutunga uko nguko. Nako ugashyire mu mubare w'ibyo nahejeje. Mpereza amafaranga. Wowe se wamaye kuzwasi, wowe uragendana amabyi ya satani we nkureba. Mwana, nizere ko utari seri. Oya, wowe nta kintu twavugana. Aya mafaranga nayikuriye mu rugo, bandeba, ubaze na madamu. Ariko se migani, nkubitire ku mafaranga yanjye. Ushaka se kunjyanira inzoga yanjye? Ujya kureba inzoga. Ushobora kumpa amafaranga yanjye cyangwa umene ino nzoga. Ntabwo wajyana amabyi ya satani nkureba. Icyo yaratubwiye ngo ntabwo wagendana amabyi ya satani. Akagabo kandi akagabo. Reka nze nkwereke ukuntu nkukubitira umuntu. Ariko migabo, wambaye amafaranga yanjye. Mbega igisinzi kinyishe, wagira ngo ni imigambi yewe. Wari waba se? Genda ikiriya tugende nkikwereke. Dore landirodi arimo araza. Yeah!